kigambiriwe n'ubuzima bwacu n'ubuzima bw'abanyakigali n'ubuzima bw'abanyarwanda kandi nongere nanibutse ko ngira ngo impamvu tunicaye aha uyu munsi tubivugana cyangwa impamvu n'aya mabwiriza yongeye agasohoka cyangwa se impamvu ki mu byumweru bishize soko rya Nyarugenge ryafunze cyangwa mu mbere yawo umudugudu runaka ugafungwa nuko hari biba bitagenze neza hari umuntu utagize icyo akora neza aho rero niho hambere twabanje kureba ese turakora iki tumara kwemeranya n'iyo principe yo kuvuga ngo reka ingamba zikomeze zishyirwe mu bikorwa ariko noneho iki gihe tunazishyiremo dukajije umurego umurego ni ukuvuga ko tugomba kwegera wa muturage agasobanukirwa neza tugomba kumwereka n'izi mbogamizi bishobora kugira ingaruka aho yakoreraga icyo yakoraga n'ubuzima bwe kuko maze iminsi mubona ko twatangiye buriya tudapfusha abantu ariko ubu barimo barapfa ya ndwara burya irica nibyo irica abanyarwanda icyagendewe rero washyirwaho amafaranga ku byiciro bitandukanye nuko tuvuga tuti ese iyo umuntu atambaye agapfukamunwa ibihumbi cumi niba yamuca ari uko yabirenzeho nuko ayafite nuko ari bushobore kuyatanga kurusha kugura agapfukamunwa kakambara neza k'ibihumbi k'amafaranga 500 ngira ngo ikiguzi cy'ubuzima cyo turemeranya ko nta giciro gifite niyo mpamvu natangiye mvuga ngo ikigambiriwe hano si uguhana ikigambiriwe ni ukubanza kugira umuntu abyumva bigira ibyo ariko tugeze aho mu mezi atandatu tubona ko hari ababirengaho nkana kubera ko bumva ko hari bitabareba hagendewe rero ku bintu bitandukanye hari kuvuga ngo agapfukamunwa cyangwa se gufatira umuntu mu kabari kuko wagiye mu kabari ubwo yari afite n'ubushobozi bwo kuba yagura izo nzoga hari uwarengeje amasaha yo gutaha yaba agenda n'amaguru cyangwa agenda n'imodoka ndetse hari no kuba umuntu ari mu kazi akarenza umubare w'abemerewe kuza mu kazi hagiye harebwa rero ibyiciro by'izi ngamba mu buryo butandukanye n'igikorwa cyangwa se yaba ari mu kazi ndavuga mu bigo byigenga cyangwa mu bigo bya leta naho muribuka ko amabwiriza yashyizweho n'inama ya minisitiri avuga umubare w'abantu bagomba kuza mu kazi uko bangana n'uko bagomba kuhaza bikagaragazwa ibi nabyo kandi birareba n'inzego za leta ubu rwose mu kanya n'ujya muri iyi nzu turi gukoreramo uyu mujyi wa Kigali ugasanga twarengeje 30% akabaye bari mu biro ubwo natwe aya mabwiriza aratureba nujya hariya hakurya muri I&M Bank ugasanga bayarengeje 50% bakagombye kuza mu kazi nabo aya mabwiriza arabareba rero hari nk'aho mu bigo hari amafaranga tuvuga tuti umuntu waje mu kazi yafashe icyo gitekerezo cyo kuza mu kazi cyangwa se yasabwe kuza mu kazi bikica amabwiriza ubwo n'umukoresha we nawe arabigiraho biramugiraho ingaruka cyangwa ikigo twagera tureba icyiciro cy'ibwiriza dusaba kwirinda covid tukareba noneho by'umwihariko n'ikigo cyangwa se inzu y'ubucuruzi cyangwa se kampani runaka igomba nayo gufasha cyangwa se gushyiraho uburyo bwa buri kigo bwo gushyiramo aya mabwiriza urumva ko niba uje hano mu mujyi cyangwa ku nzu ikoreramo ubucuruzi ugasanga ntago dufite akuma gapima umuriro cyangwa ntago dufite aho abatugana bakarabira ntago biri bubazwe umukozi w'umujyi birabazwa ubuyobozi bw'icyo kigo ku bushobozi bw'abantu badushaka ko badafite ayo mafaranga dusanzwe tugira ibyiciro bitandukanye by'abanyarwanda uko bishoboye tugira rero n'icyiciro koko cy'abantu batishoboye buryo umuntu atishoboye ibyo akeneye abifashwamo n'ubuyobozi bwite bwa leta ushobora kuba utishoboye udashaka kugura mituweli do sante ngo wivuze hari uburyo cy'ibikorwa kugira ngo uyibone ushobora kuba utishoboye udafite aho utura nabwo hari uburyo cy'ibikorwa ndetse ushobora none no kuba utishoboye kugira ngo ube wakwishyura aya mande ariko ntabwo biguha uburenganzira bwo kuba waba ikibazo kuri sosiyete ku muryango nyarwanda ku banyakigali
cyo gihe rero na ugomba kubahiriza amabwiriza ndetse wana yakora kenshi waburo n'amafaranga ariko ukomeza gukora ayo makosa ngira ngo hari uburyo amategeko y'u Rwanda ateganya abantu nk'abo bahanwa si no ku munsi ishoboye gusa yewe na wa wundi ukomeza gutanga amande ugeza ukabona ko byabaye hari nyango nko kwigumura cyangwa se gusuzugura ibyemezo by'inzego za leta ubwo amategeko nayo agakurikizwa nongere mvuge ko hano rwose ikigambirwe byumvikane ni ubuzima bw'abanyarwanda ni ubuzima bw'abanyakigali kandi imibare uko igenda izamuka isha kwangiza ubuzima bw'abantu ku giti cyabo ku gihugu ariko kangiza none ubuzima mu kongo bw'igihugu kubera ko abarwaye barakeneye amafaranga yo kubavuza barahagarika akazi ni ukuvuga ngo bya bindi bakoraga birahagarara ugasanga ni uruhererekane rw'ibibazo kandi byatewe na wa muntu kuko atakarabye intoki gusa aho niho dutangira hari no kugira ngo tubyumve tishoboye ntago biguha uburenganzira bwo guca ku mabwiriza ya leta amabwiriza yo kwirinda covid icyo rero ni ntago bigomba kuba impamvu hatazabaho n'abazabyitwaza ngo sinishoboye kugira ngo atishyura ayo mabwiriza kandi wenda yaranabishoboye byumvikane yuko navuga ngo ukuba utishoboye n'ayo mabwiriza arakureba kandi n'ibihano bizakugeraho nk'uko nanyokwame yamaze kubivuga no muri aya mabwiriza birateganyijwe n'umuntu uzafatirwa muri mu ikosa rimwe inshuro nyinshi hazaho ko igihano wahawe kikuba kabiri ariko nurenze inshuro ebyiri noneho habe kuba hakurikizwa ibihano ndetse na n'uburyo bwo gukurikirana mu buryo bw'ubugenzacyaha kuko ruhurigomeka ku mabwiriza ya leta